umutumirwa ukurikiyeho Hortense Bikorimana karibu nanone muri ribara riraye ubushize twakubonye uri kuri video utanga ubuhamya burebure bw'ibintu wabayemo ubu ngubu twagira ngo uze none utubwire ku bintu by'ubupfubyi karibu karibu mu kiganiro Hortense murakoze kumpa ijambo mbanje gusuhuza abo turi kumwe mu kiganiro bose ndashimira cyane abateguye kino kiganiro kuko ni urubuga tuza kuvugiraho ibyatubabaje tukabisangira n'abandi tukareba n'ukuntu buri wese yahumuriza undi ubwo ndumva turi bugira nizere ko turi bugira ikiganiro cyiza murakoze nagira ngo mpere ku kintu kimwe mu Rwanda iyo turi kuvuga ibyabaye mu Rwanda akenshi na mukanya natangiye mvuga ku habaye genocide zitandukanye genocide yakorewe abatutsi genocide yakorewe abahutu ariko hari n'ubundi bwicanyi bwinshi bwabaye butari genocide ariko bwishe abantu benshi noneho hakaba n'abanyamahanga baguye muri ubwo buhamya nagira ngo wenda duheraho ngaho muri 94 barasa indege ya Habyarimana wari uri hehe watubwira wenda gatoya byihuta ku mateka yawe noneho nuko byagenze icyo gihe muri 94 nyine aho wari uri mwagumye mu rugo mwarahunze byagenze gute bo yewe bo mu gutangira reka ubwo izina ryanjye nitwa Bikorimana Hortense nabandi mu rundi kazi naravukiye mu Rwanda ndanahakurira hanyuma rero ubwo muri 94 rero itariki 6 barashitege yari rimwe abakuru b'ibihugu bibiri u Rwanda no Burundi twebwe nabwo twahise tubimenya twabimenye mu gitondo ariko hashize iminsi mikeya abaturanyi baraza baratubwira ngo niduhunge noneho turahunga ubwa mbere gukeye turagaruka hashize indi minsi noneho abandi baturanyi baza kutubwira ko basanze aribo basigaye muri karitsiye bonyene noneho bazi wacu tuhaguma twenyine bigeze aho turavuga tuti reka twongere tugerageza kuvuga turagenda tuzenguruka karitsiye yose dusanga nta bandi bantu bahari tuburiyo tujya tubura niyo tuva tugaruka mu rugo ubwo rero niho inkotanyi zaje kudusanga ziratwica nuko mu bantu zishe harimo abana batanu n'abantu bakuru 12 muri abo bantu bakuru hakaba harimo mama ubwo rero njyewe inkotanyi zimaze kudusanga mu nzu nibwo narebye mama ndamubwira nti ubanza ari ubwa nyuma ubanza tutazongera kubonana nuko rero ziratwica ubu icyo gihe rero nta twasigaye twarokotse turi babiri muri abo bantu 17 twari turi kumwe ndokokana na musaza wanjye wo kwa data wacu uwo data wacu nawe yari mu bantu bapfuye icyo gihe ubwo niwe muntu nari nsigaranye hanyuma twaje gushobora kuhava ndumva narabivuze mu buhamya natanze mu kwa kane muri ribaruwa riraye mu buhamya bwari burambuyeho gatoya uko rero niko twabuze nabuze umubyeyi wanjye uretse ko icyo gihe papa tara hari we niyo mana nagize we yari ari mu Burundi hanyuma rero ubwo nyine turokotse twaje kuhavaho ngaho tutahakuwe n'inkotanyi kandi ari nazo zari zatwishe uretse ko izahadukuye atari zo zari zatwishe nyine ntabwo bari kumenya ko ari twebwe tuza kujya ibyumba inkotanyi zitujyanye ibyumba rero naho tugumayo nk'amezi abiri aya mezi abiri arashira nza kubona abantu bamfasha nza gushobora kugera mu Buganda rero nza kongera kuhava naho njya mu Burundi ubwo maze guhunga inshuro zingahe n'amatsiko gusa kubera mvise mwahunze nka kabiri deja muri 94 ariko ni buhunze bw'ibihekane ni bu muri make mwarokotse muri imfubye ebyiri icyo gihe wowe na n'uwo musaza wawe wo kwa tante
patante wanyu ariko wakomeje kumwitaho ni nka bimwe twumvise Antoinette arimo kuvuga kare gusa wenda mbere yuko nkubaza kuri icyo kintu cyo gukomeza kwita ku bandi kandi nawe ufite akababaro ni iki kintu wibukira kuri mama wawe cyangwa umwibukaho kuri iyo minsi ya nyuma cyangwa muri icyo gihe cya nyuma kuri iyo scene ikintu nibuka igihe duhunga bwa mbere njyewe mama mbese mama yari umuntu witonda utavuga amagambo menshi ariko narabibonaga ko arimo aribaza ukuntu tugiye kuzaba ikintu ronge nibuka nuko igihe duhunga bwa mbere ngene nafashe isakoshi nshyiramo imyenda mike ku buryo n'inkotanyi ziza kutwica umunsi ziza kutwica iyo sakoshi nari narayigumanye nongera nshyiramo n'indi myenda mikeya donc iyo sakoshi nari nashyizemo n'imyenda ya mama rero kubera ko we yari yagize n'ubwoba bwinshi nta kintu yari yashoboye gufata ikindi mwibukiraho ni uko cyane cyane na mukuru wa mama twari kumwe ni ukuntu bavuze ngo basabye inkotanyi ngo dusenge none inkotanyi zikemwe ihangane kandi kuraje marero inkotanyi zemeye ko dusenga njyewe mbwira mukuru wa mama yari yicaye inyuma yanjye njyewe nimushyiremo mu masengesho imana ntibaho nimba ibaho nta kintu ishobora icyo kintu ndakibuka ari igihe mvuga ni wenda ni nacyo cyatumye imana ari njyewe irokora kugira ngo inyereke ko iriho kandi ishoboye hanyuma ikindi nacyo ni igihe twahungaga bwa mbere bukeye tukagaruka duhunze bwa mbere njyewe hari umudamu twari duturanye wari ufite abana batoya ndibuka ko duhunga bwa mbere nagiye mpetsemo umwe mu bana muri abo batowe tugeze mu nzira mama arambwira ati umwana w'abandi koko nk'ubu ubu nidutandukana na nyina uzamugira ute ndamubwira nti ntacyo ariko tugeze aho twahungiye uwo mwana namuhaye nyina uretse ko abo bantu nabo sinongeye kubabona ariko mu bantu bapfiriye iwacu hari harimo papa w'abo bana na mukuru wabo w'imfura hanyuma gye rero ikindi navuga kuri mama ni ukuntu bamukubise bamubwira ngo navuge ngo ishyaka ngo twari turimo mu Burundi hanyuma ariko avuga ikintu cyari kimuje mu mutwe noneho babaza na musaza wanjye ari ufite imyaka 13 ngo ibyo ngo mama wawe ngo avuze ngo nibyo aravuga ngo nibyo ariko umwana w'umwana w'imyaka 13 ntabwo aba ari igicucu arabyemeza ubwo rero ikindi njye ntekereza ni ukuntu nimajina ntuza imaje mama yagize inkotanyi zinkuye aho zari ziri kutwicira zinjyanye kunyicira ahandi hantu hanjye nyine nibaza ijisho mama yaba yarandebye kuko ntabwo namubonaga yibaza iyo zinjyanye nkibaza nimba n'igihe zo zagarukaga zije gukomeza kubica buriya yasigaye yibaza ibibazo yibaza aho zansize kuko njye ntabwo zangaruye aho ziciye abandi ibyo rero ni ibintu by'ibibazo nibaza hari n'igihe nibaza ibibazo bitagira ibisubizo mbese birambabaza cyane cyane niyo nibutse ukuntu duhunga bwa kabiri twagiye tukazenguruka karitsiye yose tukaburaho mbese tukabaho dupfunda imitwe tukajya mu mihanda yose tuzi twari abantu twari tuzi tukabura n'inyoni icyo kintu njye kirambabaza mbese twabuze iyo tujya tubura iyo twerekera mbese urupfu rwari rwadushatse niko nabwo nagira ngo wenda nguhe akanya wisuganya ariko mbwire abakuri iki kiganiro mutekereze abafite abana uri umubyeyi bagutwariye umwana gutyo bamutwaye nk'agahene bagiye kubaga ukuntu wumva umeze ukuntu wakwiyumva umeze
noneho wenda n'abadafite abana utekereze umubyeyi wawe ukuntu agahinda yabafite n'akababaro yabafite arimo kubona bamutwariye umwana cyangwa se wowe bagutwariye umubyeyi uko bikora Imana yapfushije umubyeyi we bona bandi turi kuganira hano barabapfushije ariko nimubitekerezeho mutekereze icyo kintu cyo kubona umwana bamujyanye kumubaga noneho ubwo ikindi nashakaga kukubazaho reka ndebe niba bashoboye kwisuganya wenda dukomeje kuri ubwo buhamya bwawe muri ibyo bikomere byose wagize wababyibura warashoboye gushyingura mama wawe ko burya mu bintu bifasha mu bikomere by'amateka gusezera ku muntu birafasha imfubyi nyinshi za jenoside z'ubwicanyi bwabaye ntago zigeze zisezera ku babyeyi babo abenshi nta nubwo babashyinguye mu Rwanda hari abantu bagitabye mu byobo babashukunyemo abantu mafamiya biza babaho ngaho ariko badashobora no kubaturura ngo bajye kubahamba wowe waba warashoboye si ukuvuga ko batabishoboye nta nubwo ari uko badabifitiye ubushake ahubwo ni uko inkotanyi zababushije kujya gushyingura ababyeyi babo cyangwa se abavandimwe babo nagira ngo nkubaze wowe waba warashoboye gushyingura umubyeyi wawe oya kuko ntabwo kuva icyo gihe njye mvuye mu Rwanda ntabwo ndasubirayo ngewe ishusho ya nyuma nibuka ni ishusho y'igihe twavaga mu rugo donc nuwo musaza wanjye twari twarokokanye duca ku mirambo yose aho yari iri benshi bari baratangiye kugora ubona n'amagufa asigaye aboneka niyo shusho ya nyuma nibuka icyo gihe umuntu washobaga kumumenyera ku myenda yambaye gusa ntabwo namenya ngo mama ngo bamuhambye mu kinogo rusange ntabwo namenya ngo bamushyize mu rwibutso ntabwo namenya ko nta kintu na kimwe nzi kandi mu bintu bijya bintera intimba ni ukutamenya aho yatawe ihangane ihangane ndakwihanganishije cyane n'abandi bakiriho muri famiye yawe kuko birumvikana abo bantu bose bishwe 17 ahantu hamwe ko ari benshi bahagendeye ariko n'igihe warubabaye udashobora no guhaguruka kuko ubuhamya bwawe ndabwibuka ukuntu wari umeze bamaze kugushyira ku kando ukaza kurokoka inyundo bagukubise n'iki byose nta nubwo washoboraga guhaguruka ariko wagize imbaraga zo gukomeza kwita kuri uwo musaza wawe wo kwa nyoko wanyu kandi na n'ubu ukaba ukomeza kuvuga uvugira abababaye ukoresheje uburyo ufite ndabibona kuri social media platform zitandukanye ubikora n'ibi bintu byo gutanga ubuhamya wubaka abantu wiyubaka kandi ureba abandi unavuga uti njya mbibona uvuga uti ni uguharanira ubutabera kuri bose izo ngufu zo gufasha abandi uzikura hehe ubiterwa n'iki kwita ku bandi ko hari benshi bahitamo kwireba gusa kandi nawe ubwawe wiyitayeho urebye ibikomere ufite ntawabikuziza uzikura hehe izo mbaraga afite tumaze kurokoka tumaze mbese maze kubona ko uwo musaza wanjye wo kwa data wacu we yari akiriho donc tukiri mu rugo iwacu ntabwo nahise ngarura ubwenge mbese ngo nibaze ibibazo byatubayeho njyewe nyuma hashize wenda nk'iminsi ibiri cyangwa itatu nibwo natangiye kuvuga nti uyu mwana adahari napfa kuko njyewe amaboko yanjye yari paralize yarabyimbye kuva ku ntoki kugera ku nkokora nta kintu ushobora gukora uwo mwana niwe wakoraga ibintu byose yari ashoboye kumfasha ari ukumpa amazi yo kunywa ari ukumpa ubuki twari dufite twaryaga akayiko kamwe mu gitondo n'akandi nimugoroba ari ukunkuramo imyenda ngo njye kwituma cyangwa kunyambika niwe wakoraga ibintu byose mbese kuri njyewe yari nk'amarayika imana yasigarije kugira ngo azashobore
kungeza aho ngeze ubu ngo kuko yatabawe nundi nari gupfa inzara yari kunyica inyota ikanyica ntabwo nari kubona umufasha noneho rero tumaze kuvaho ngaho cyane cyane twarageze ibyumba ntabwo nashobaga kurota uwo musaza wanjye tutari kuba aho yabaga ari hose nabaga ni mwonda mucunga niyo namurekaga akajya gukina n'abandi bana ijisho ryabaga riri muri sinashoboraga kurota umwe na rimwe ba muntwaye ntazi yari ntabwo byashobokaga kuko niwe muntu nari nsigaranye kandi icyo gihe ibyumba nta nubwo nari nzi nimba nzashobora kuhaba ntazashobora kugera i Burundi uburyo nanjye ubwanjye byanantangaje ukuntu navuye nkajya i Uganda mbifashijwemo ariko n'abantu bari banzi kandi njyewe mrema iriya jenoside yo mu Rwanda yansigiye ibintu byinshi njye abantu bamfashije kugira ibyumba ni abantu twari duturanye kera b'abatutsi bari banzi ko ndi umurundi bazi ko ndi umutukazi ariko baravuga ati twebwe ababyeyi bawe twabanye neza ntabwo dushobora kubakorera ikintu kibi wowe ko warokotse reka turebe ukuntu twakukura hano urumva rero umusaza wanjye na tugeze no mu Buganda ahantu hose nyine nabaga namwiziritseho hanyuma kuba narafashijwe nanjye n'abantu ntazi navuga ngo ntazi kuko bataraba mu muryango wanjye ariko bakamfasha kubera ko gusa bari inshuti z'ababyeyi banjye byatumye nanjye numva ko ngomba kuzafasha abandi kandi kuba Imana yari yansigarije uwo mwana nawe akamfasha kandi yari muto yari afite imyaka 9 gusa mwibaze umwana w'imyaka 9 nanjye mfite 19 mwibaze ibintu yabonaga ku mubiri wanjye adasobanukiwe n'ibiki byose byatumye nanjye numva ko ngomba kuzafasha abandi kandi ikindi cyatumye n'ubu gituma njyewe numva ko ngomba gukomeza gufasha abandi n'ubu Imana yangiriye nayihakanye nayitutse ariko ikavuga ati wowe umubyeyi tugize ikibazo tekinike ntabwo amajwi akiri kumvikana Hortense sinzi niba ukitwumva amajwi yawe yari yagiye ariko njye ndabumva komeza ndabumva sinzi aho byacikiye ariko byari bigeze nyine kuri izo mbaraga zawe ko wumva utagira utatererana abandi muri make niko nabyita kwa abandona abandi bantu kubera ko wakuyemo amasomo cyane mu ari abagufashije kuva i Kigali kugera no muri Uganda noneho wari ugeze nyuma yaho uri kuvuga nyine ko wakuyemo amasomo yo kudatererana abandi donc kuba abandi baramfashije nanjye bimpa imbaraga zo gufasha abandi kandi kugira ngo nk'aya mateka twaciyemo kugira ngo umuntu ashobore gufasha abandi ni ukuvuga ukuri amateka tukavuga uko yagenze niyo yaba ari mabi kuko nayacu ntabwo tuzifasha kwiyubaka hara twandikirwa amateka n'abantu batsinze intambara bakayandika uko bishakiye kugira ngo bahume amaso abandi batayazi cyangwa se abandi bitwa ko baba bayazi ariko bakayandika nabo uko bishakiye ku nyungu zabo cyane cyane nk'abambatsi ibihugu icyo ni ikintu nacyo gituma imbaraga zo gukomeza kugira guharanira ukuri kandi ikindi nacyo gituma nkomeza kugira imbaraga zo gukora ni ukwizera ko umunsi umwe hazaba ubutabera uwagikoze ibyaha wese akabiharirwa yaba umuhutu yaba umututsi yaba interahamwe yaba inkotanyi bose bagomba guhanwa kuko n'abicanyi bandi ntabwo umuntu yavangura abanyabyaha izo mbaraga rero ndazihorana kandi n'ubundi nzazihorana kandi ntabwo ngewe nzahagarara hari abantu bajya bantera ubwoba bakavuga bati bazakwica nkababwira nti ngewe mama nta kintu yari yavuze nta kintu yari yakoze ibyo bintu ngewe niba ashaka bazanyica ariko nzaba navuze ibizaba byasohotse hano mu kanwa kanjye ntabwo bizasubira inyuma uzaba yabyumvise azabyumva uwo bizagira icyo bimarira bizakimuka uri uw'agaciro cyane kuri iryo jambo uvuze hari umuntu twigeze gukorana ikiganiro nuko noneho kirangiye umuntu aramubwira ngo
Ngwerike ni Eric Maniriho nawe mva benshi wenda bakurikira ibiganiro amuzi avuga nawe ukuntu yarokotse ari umwana nuko umuntu aramubwira ngo enge ibintu bavugiye hari abazakwica nuko Eric aravuga ngo none se ngo nibanyica nibyo navuze nabyo bazabyica ibyo bintu ni ibintu by'agaciro cyane kuko iyo utanze ubuhamya iyo wanditse amateka yawe mu bintu twabyavuzwe kare no kwiyandikira amateka no gushyiraho amateka ya nyayo ibi bintu turi gukora ibintu urimo gukora ibintu buri wese uri hano arimo gukontribuyamo no kwiyandikira amateka ayo mateka niyo azatugeza ku butabera urwanda rutubakiye kukuri kutubakiye ku butabera ntago ruzigera ruba urwanda rw'amahoro kuberako ibintu byo kuzenguruka imisozi no kwevita ubutabera ni ibintu bitazigera bigira icyo bimarira abantu ubwo rero nagira ngo usoze ubuhamya bwawe utanga message kubakurikira iki kiganiro no kubandi kuko hari ikintu wambiye ko burya mu bintu wifuza ko n'abanyamahanga bagiriye ibyago mu Rwanda biciwe mu Rwanda biciwe mafamiye mu Rwanda nabo bavuga amateka yabo mu buhamya bwawe harimo abarundi harimo abanyekongo harimo abagande harimo abantu b'ibihugu bitandukanye wagiye umenya bagiriye amahano bagiriye ibyago biciwe abantu mu Rwanda nagira ngo utange ubuhamya ariko nagira ngo kiremo nako ngako nka kwibutse wenda igihe waba utakibuka nje hari abarundi benshi nzi babaye mu Rwanda kandi babuze abantu ntako ntagize ariko kugeza n'ubu baracyari mu mwobo niyo bambonye ndimo ndavuga baravuga bati mu byukuri wowe hari ikintu kitakigenda neza mu mutwe donc ariko nje nyine njewe ni njewe nje narahagutse nje navuye mu mwobo nabwo nzasubirayo nabwo nzasubira inyuma ikizaba kizaba abantu bacu bapfiriye ubusa abantu bacu bapfuye ntacyo bakuze ubwo twebwe tugomba gukora nibura umuntu akazapfa nimba hari icyo bamuzije akazaba yazize icyo yakoze urakoze cyane komeza ubwo hari n'ikindi kintu jyewe rero njya mvuga nti none se ntitutavuga nitwivugire ninde uzatuvugire none se nitutavuga abana bacu bazamenya gute abo baribo niyo bavuye niyo bagomba kujya kuko turi ubu biterwa n'ibyo twaciyemo nitutavuga se ngo tubwire inshuti zacu abantu bataza amateka yacu cyane cyane nko muri ibihugu by'amahanga turimo bazamenya gute yuko ibyo babwiwe atari ukuri ibyo rero nitwe tugomba kubyivugira reka ngiye ngarukiriza aho ngaho murakoze ndagushimiye cyane kandi ndakomeje kukwihanganisha ubukamye bwawe burakakaye cyane buraruhije kubwumva ariko ndagushimira kukomeza kubuvuga kuko byanze bikunze ukuri kugomba kujya ahagaragara kugomba kuvugwa nk'uko bivuze nitutivugira ninde uzatuvugira kuki twakwemera ko badushushanyiriza amateka abantu baje bateye igihugu bagatsinda intambara none hakaba aribo bavuga ngo amateka yawe yagenze gutya natwe tukabyemera kandi twari tuhibereye ibyo bintu ntibishoboka n'amateka y'igihugu agomba kwandikwa yanditswe natwe twayabayemo uko twayabayemo nabo bakandika izo ntambara barwanye abantu biciyemo n'iki ukuri bakagushyira